hamenyekana ko uyu koloneli yitabye Imana yari inkuru y'incamugongo ku gihugu umuryango we ndetse n'umuryango mugari w'inkumi n'abasore bafatanyije nawe mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu nyakwigendera yashakanye na Ani Nomutari mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi asize umugore n'abana barindwi abahungu bane n'abakobwa batatu n'abuzukuru bane Koloneli Retired Kamili Sadiki Karege ukurikira bwa kabiri nyakwigendera Ambasaderi Koloneli Retired Dr. Karemera yagarutse ku buzima bwa nyakwigendera umuhango wo guherekeza nyakwigendera witabiriwe n'umukuru w'igihugu Paul Kagame na madamu inzego nkuru mu gisirikare abo mu muryango wa nyakwigendera n'inshuti zabanye nawe mu buzima bugiye butandukanye wabereye mu ngoro y'inteko ishingamategeko kimihurura mu masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 16 Ukwakira 2024 Dr. Karemera atabarutse afite imyaka 70 yabonye izuba tariki 20 Gicurasi 1954 ndetse yavukiye ahitwa Imukarange mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba yavutse mu muryango w'abana batandatu ubu hasigaye abavandimwe be babiri se ubabyara witwa Barnabas Karihaya se ubabyara yitwa Barnabas Karihaya ndetse na Berita Nyirashaza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri umuryango wa nyakwigendera wahungiye Uganda mu nkambi ya Nakivale ari naho Ambasaderi Koloneli Retired Dr. Karemera yigiye ku ishuri ribanza rya Gashorwa Primary School nyuma yakomereje muri Kitunga High School icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye agikomereza muri Korokoro Secondary School yagize ati icyo gihe yigaga ubugenge ubutabire n'ibinyabuzima PCB Physics Chemistry and Biology amaze gutsinda yakomereje muri Kaminuza ya Makerere aho yize ibijyanye n'ubuvuzi arangije kwiga mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani yahise ajya muri Kenya aho yakoze mu bitaro bitandukanye kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu muri uyu mwaka yasubiye Uganda yinjira mu gisirikare cya Uganda National Resistance Army icyo gihe yari yaratangiye kwiga icyiciro cya gatatu cya kaminuza mu bijyanye n'ubuganga ariko kubera gahunda zariho zo kubohora igihugu kandi zamurebaga yahisemo kwinjira mu gisirikare ati muri Uganda ari umusirikare yakoze nk'umuganga w'umusirikare muri diviziyo ya gatanu n'iya gatatu icyo gihe yari mu ntara y'Iburasirazuba yakoze muri Uganda icyo gihe kugeza tariki ya mbere Ukwakira 1990 ajyana n'abandi basore ku rugamba rwo kubohora u Rwanda icyo gihe kandi yari afite ipeti rya kapiteni mu gisirikare nyakwigendera Koloneli Retired Karege avuga ko mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu nyakwigendera Dr. Karemera yari umuyobozi mukuru w'ibikorwa by'ubuvuzi muri RPA RPF RPA imaze gufata leta no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi Dr. Karemera yakoze imirimo itandukanye irimo kuba yarabaye minisitiri w'ubuzima minisitiri w'uburezi aza no kuba ambasaderi w'u Rwanda muri Afurika y'Epfo nyuma yo guhabwa inshingano zo guhagararira u Rwanda muri Afurika y'Epfo yabaye umusenateri mu nteko ishingamategeko Ambasaderi Koloneli Retired Dr. Joseph Karemera yitabye Imana yari umwe mu bagize urwego nshinganwa na Ambasaderi Koloneli Retired Dr. Joseph Karemera yitabye Imana yari umwe mu bagize urwego ngishwanama rw'inararibonye z'u Rwanda umuvandimwe wa nyakwigendera Koloneli Retired Karege yavuze ko izi nshingano Dr. Karemera yagiye azigira biturutse ku buyobozi bukuru bw'igihugu bwamubonagamo ubushobozi nyakwigendera yamenye ko afite uburwayi bwa kanseri muri Gicurasi 2011 uburwayi yari abumaranye imyaka 13 yose kuba yarashoboye kumarana ubu burwayi imyaka 13 umuryango wa nyakwigendera ubikesha Perezida wa Repubulika Paul Kagame kubera ko ari we wemezaga ko ajya kwivuza mu mavuriro akomeye mu bihugu byo ku isi nyakwigendera yabanje kuvurirwa mu Buhinde nyuma umukuru w'igihugu agena ko ajya kuvurirwa mu Budage akomereza no mu bitaro byo muri Turikiya
uhagarariye umuryango wa Dr. Karemera yagize ati twebwe umuryango wa Dr. Karemera turabashimira cyane kuba mwaramufashije akaramba akamara iriya kanseri akamarana iriya kanseri imyaka 13 yose. Uyu muryango washimiye ubuyobozi bw'ingabo bwabaye hafi kuva Dr. Karemera yitaba Imana kugeza ubwo yaherekezwaga. Ibyo wamenya kuri Colonel Retired Dr. Joseph Karemera wabaye muri guverinoma y'u Rwanda akaba yitabye Imana. Amakuru y'uko Colonel Retired Dr. Joseph Karemera wabaye muri guverinoma y'u Rwanda akaba umusenateri ndetse na ambasaderi w'u Rwanda muri Afurika y'Epfo yitabye Imana yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya 11 Ukwakira 2024. Colonel Retired Dr. Joseph Karemera ni umwe mu bashinze umuryango wa FPR Inkotanyi ubwo yari amaze imyaka 40 mu buhungiro nyuma yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi 1994 no kubohora igihugu. Yabaye mu myanya itandukanye mu nzego z'ubuyobozi. Dr. Karemera yari umuganga ndetse yari mu bavuraga inkomere ku rugamba rwo kubohora igihugu rwatangiye mu 1990. Yabaye umusenateri muri Sena y'u Rwanda ndetse yabaye minisitiri w'ubuzima n'uw'uburezi. Nyuma y'ihagarikwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi, Colonel Retired Dr. Joseph Karemera yabaye minisitiri w'ubuzima umwanya yamazeho imyaka 5. Mu 1990, Colonel Retired Dr. Joseph Karemera yahawe inshingano zo kuba minisitiri w'uburezi asimbuye Ngirabanzi Laurier, nawe aza gukorerwa mu ngata na Emmanuel Mudidi. Mu nshingano zitandukanye yagiye anyuramo, Colonel Retired Dr. Joseph Karemera yanabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Afurika y'Epfo. Ubwo yari minisitiri w'ubuzima yafataga ibyemezo bikarishye birimo kubuza burundu umuganga kongera gukora uwo murimo ku butaka bw'u Rwanda bitewe n'uburemere bw'amakosa y'abaganga yabaga bakoze aremereye. Yibukwa cyane cyane igihe yari minisitiri w'uburezi ubwo yavugaga ko azanye ireme ry'uburezi rishyitse akarwanya kujenjeka kw'abarimu n'abanyeshuri. Yirukanye mu mirimo abayobozi b'ibigo by'amashuri batagira ingano, abanyeshuri nabo yabacaga mu bigo by'amashuri akanabahagarika imyaka myinshi. Hari nk'abahagarikwaga imyaka 2-3 ndetse n'irenga bazira gukopera mu bizamini bya leta. Dr. Karemera ubwo yari minisitiri w'uburezi mu Rwanda yafashe icyemezo cyo gutesha agaciro zimwe mu mpamyabumenyi z'amashuri yisumbuye zari zaramaze kwemezwa no gusohoka asaba ko zigarurwa zigacibwa. Impamvu yo guca izo diplome ni uko icyo gihe abayobozi b'ibigo batungwaga agatoki ku gutanga amanota mu buryo budakurikije amabwiriza ya Minisiteri y'Uburezi. Ubwo itangazamakuru ryamubazaga niba nta mpungenge afite ku byo guca diplome zirimo n'iz'abana b'abayobozi bakomeye n'abasirikare nkawe, mu ijwi ry'umwotse yabasubije muri aya magambo agira ati ufite intare nayiziture. Dr. Karemera abanyamakuru bamwibuka kenshi kuko byabagoraga kumenya uko bamuhamagaraga kuko yari liyetona, koloneli, ambasaderi, senateri ndetse na dogiteri. Nubwo atari akivugwa cyane ariko ni umwe mu batangaga icyizere ibitekerezo bihamye mu muryango wa politiki akomokamo ariwo FPR Inkotanyi. Reka tumwifurize iruhuko ridashira kandi umuryango ukomere kandi nawe tuwifurize kwihangana kandi Imana iwufashe kuramba. Uyu mugabo yakoreye igihugu cyacu ibintu bikomere byiza cyane. Mu by'ukuri dutakaje umuntu w'ingenzi ariko kuri iyi si niko bigenda. Reka tumwifurize iruhuko ridashira. Njyewe ndi Rwanda News Update. Thank you.